Bite ubundi kuki? Agende we, ibintu waraye ngo zabonye, man. Cyagenda wese we, cyagiye burya. Njyewe wagenze kurahita ugaruka, uragenda wigumye wese. Wari uzi ko noneho Nawe mfite turakoreye. gahunda yo guhita ngaruka, man. Ahubwo sinzi ukuntu byagenze, nangiye kura rya risaza, man, ryanyambuye uduce. We wagiye uratinda, nicyo kibazo. Ah, Aho mwagiye uzi ko Ngera risaza naraye nzamena itara, kubera. mwana. Ngera risaza nzamena itara. One day nzamena itara kandi uzayibona. Oya, mva kamubwira, sibyo? Ni gute umuntu ajya kuri Ikintu umuntu tugiye akakwambura, gukora, man? kamubwira, akagahungu bita Kirisi kamaze iminsi kavuye i Kigali. Yavuyeyo? Yavuyeyo. Eh. Kandi ari ku mafaranga, turamutega. Amafaranga arayafite. Nuko yamwe Buri muntu yatera boro. Twamutera boro, arayafite, ndabizi. Mwese ubwo urabona aho inzu yavuye, man? Hmm? Urabona aho inzu yava? Yaraje ubwo na nyir'inzu yashatse aje kureba rya wajyaye wagiye, yaje kutureba. Ntabwo uzi inzara mfite. Nta kundi nyine ese njya kamubwire. Hmm? Ndayura ni ukwirirwa zo tukarenzaho umuyaga. Ntabwo nanjye ngiye kujya kure rya risaza, man. Amafaranga rero ndabizi, amafaranga afite Wa rero, mugema man. bita Kirisi. Si Kirisi, amafaranga nayo, man. Ahubwo zikamubwira, urumva? Hmm? Amaze iminsi avuye i Kigali muri ibi. Amafaranga arayafite. Ariko afite inoti, umva, my friend. Mundekere, mundekere. Amubwire. Mundekere. Ninde wapfuye ninde? Yamaze iminsi avuye i Kigali nyine. Turaza gushaka ukuntu. Mwana, abana bavuye i Kigali afite inote, man. Amafaranga arayafite, nta kundi bigomba kugenda, ni kuriya tugomba uriya mupangu kuba twibanze, niko ugomba kugenda, si? Cyane kuzajya nose amafaranga yavaye, man. Nese na nyir'inzu ari hafi kutwirukana, nicyo kibazo. Icyo kibazo, amafaranga azaboneka, mwana. Ariko nyine uri kumva, iri siwe turamufite. Oya, nta kundi tugomba kubigenza. Turamufite uriya. Turamufite, amafaranga arafite, man, ndabizi. Turamufite ku buryo ntabwo ari buducike. Nawe yakunda guca hano n'ubundi buri munsi, ntabwo yaducika, si byo? Ntabwo yaducika, man. We bipanga ahubwo. Dore nguriya. Wewe Kirisi, bimeze bite? Bimeze fresh. Ya, ngo niba cyesigaye be, man. Nsigaye nibera ikeji hano mu ruganda rwa Bralirwa, niho nsigaye nikorera. Ya, warahindutse eba, sikuntu wakeye ibyango ni byose. Ya, zimana ndajyana uzi zikabikorera, man. Nzakurebera hano mu ruganda rwa Bralirwa hari ikeji wacu. Zikabikora se, zikabikora iki? Kwa jina la Yesu mundebe. Uziko bikaze. Aha, turashize noneho. Telefone yanjye bijyanye na telefone yanjye naguze 200,000 byose byerekana telefone yanjye. Yesu we! Telefone yanjye rwose naguze 200,000, ntabwo yari njyana kuri. Telefone yanjye naguze 200,000, ntabwo yari njyana kuri. iPhone yanjye rwose. Isi yagufira cya gisambo. Ugomba gushaka abantu bashinzwe umutekano inaha. Iyi ni ya telefone, iyi ni ya ngofero ya cya gisambo. Ugomba gushaka abantu bashinzwe. Captain! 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 Agushagiye mbona guhamagara nagunyu. Urumva agafone? Eh, amaze kubyimba, basigaye gukora tupopa aho ngaho. Oya fone. Eh? Oya fone. Eh, ndabona umaze kuzana za budomini. Igisirikare. Oya fone. Eh, urimo uraseka. Oya fone. Sibisekeze. Yesu we! Oya fone. Urimo uraseka. Wopo fone. Niba ateye 450 yo ukuntu bimeze. Yesu fone. Eh, Yesu. guruka. Yesu Wagira ngo fone. yahute se? Wopo fone, ngiye gushyiramo uniform, fone. We, uzugura abantu tujyaho. Muramutse, fone. Eh, twaramutse. Aho tureba se. Nyine nanivuye keji je gusura meri wanje. Akora mvuze indimi hagati byasha. Nanivuye nyine keji nje gusura meri wanje, mura n'ibisambo binyuma phone yanjye, kimwe cyaje kirangomesha. Vuga Ikinyarwanda abone ko ibintu muravuga. Igisambo kimwe cyaje kirangomesha, ikindi kijya mu ibage kinywamo phone yanjye. Igiki? Igisambo kiraje kimwe kirangomesha, ikindi kijya mu ntuza mu ibage yanjye kinywamo phone yanjye. Phone yanjye irambabaje, phone rwose. Aha. Mana. Kandi iki kibazo kapitani amaze kukimbwira cy'ibisamba biri inaha. Phone yanjye rwose, dore n'ingofero yabyo, fone. Wakibonye se? Ntabwo nakibonye isura maze. Hano urabona nibwo yajya wiga igisambo bitanazi isura. Afande, dore ingofero yanjye rwose. Ikibazo cyane mushaka ukuntu mukigaho. Ikibazo cyawe. Iki kibazo ntabwo wanakibonye. Ndabibwirwa n'iki nyiri icyo ari cyo. Nanjye sinzi rwose fone nanivuye kenshi rwose nje gusura meri wanjye, mura n'ibisambo bitari inyuma. Phone yanjye rwose nanayikundaga fone. Dore nuza ingofero yabyo. Kuyikunda ngewe ibyo birandeba ugira ngo. Ntabwo wajya kuyikunda. Eh? Afana rwose ikibazo cyane mushaka ukuntu mukiga. Ikibazo cyawe. Kapiteni ahantu nimutumye naza ariga ku kibazo cyawe. Ndiyo? Yes, afana. Sawa rero, genda. Ikibazo cyawe, ubundi se utuye he? Nyine nari mvuye keji nje gusura ababyeyi banjye. Keji ni ibiki? Ntabwo ndi kumva ibyo ari byo. Nari mvuye mu mujyi nyine i Kigali nje gusura Kigali? Ababyeyi banjye. Ndabona wambaye nk'ibirara, mwigize ibirara. Abana b'u Rwanda mwigize ibirara. Aha turashize noneho. Musaba kuzajya mu ijuru mudapfuye. Yeye, katurebe. 200, 200, 200. Irebe ni ikiva mu ruganda rw'Abongereza. Urarira he? Uzi? Urarira he? Uzi njye kamubwira. Urarira he, man? Ahubwo se Ndamubwira, yanzabonetse urumva? Gacezi do yanzabonetse, man. Ndetse ya ngofero iri he? Yewe we, aranguruka ndahita, man. Wayitayeyo? What? Kuba dufashe simba wayitayeyo. Sha, nta gisambo kiruka, man. Ubwo se nadufashe, man? Ibyo ngibyo, man, ni rimwe nta gisambo kiruka, man. Ariko ngwe ni 200, man, yirebe. Nimba uzi ko Yirebe. wayitayeyo. Irebe. Ayo ni amafaranga y'u Rwanda, man. Byaciyemo we. Ahubwo se Byaciye. Amubwira. Urazi se, mwana? Mm. Aho inzu yabonetse, man, aho Amubwira. inzu yabonetse, urumva? Ahangaha. Aho inzu yabonetse. Ahangaha hariho amafaranga menshi. Amafaranga menshi. We, yirebe, yirebe, yirebe. Ari nibwo ikiva mu ruganda rw'Abongereza. Yirebe, ngwino irebe, ari ngwino irebe, nibwo ikiva mu ruganda Oya, ndi rw'Abongereza. kubibona. Urumva? Urumva? Yirebe, yirebe, yirebe. Urumva? We na 200, mwana, baraduha kandi. Amubwira. Ahubwo se byariye, man? Urazi se? Byariye rwose. Nayanze tuhita tuyishyura. Turayishyura, man. Umuntu asanga Ariko nta nkabubwira, urumva? Mm? Eba ubundi man irebere. Ubundi ikintu Irebere ibisambo. Ikintu cyitwa umutego uba ugomba kuba nawo, Man, man. irebere ibisambo. Ukayimba impanuka, man. Ariko Ariko ninjye nabipanze, ninjye nabipanze. Ese Ubundi man. njye ndateguye. Nese man, ahubwo si ikibazo, turarira he ino phone? Iyi telefone aho turi nicyo kibazo ufite, harahari henshi. Man, badufashe, man. Badufashe? Eh. Icyo nta kibazo kirimo. Nta kibazo Bavuze kirimo. se ko nta gisambo kiruka? Nta gisambo kiruka ariko. Niyo mpamvu rero tugomba ehana. Oya, iyi ngiyi oya, Password turabwirwa n'iki? Password nuko Turajya kuri mashini barayikuramo. Turayiforomata rero. Barayikuramo. Turayiforomata. Nawe ubundi ukamubwira sha. Sha. Ahubwo se none ni ukurya ifi, ni ukurya ifiriti noneho umuntu ayirisha inyanya, mwana. Yirebe, yirebe, ariko bayita 4G. What? Spark 8 ugize ngo 86, noneho mvura akarusho kayo. Yirebe, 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 mwana. Ubundi kamubwira, urumva? Cyagiye mabujara yaje atangira ngo ngiye kubirukana, ibintu nk'ibyo ngibyo. Twirukana se azi ukuntu turaramuka? Ni bwa busuma baba bavuga, mwana, gusa ntabwo umwumva ukuntu ashaka kuduteza Ubu imbere. rero ngo Yohana ngo ngiye kubirukana, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ngo se Peter, Imana yera Peter, man, ntabwo ibireba se? Yaje atangira yikaraga avuga ibintu byinshi, ariko n'ibindi bizemera. Ikintu cyitwa umutego, urumva, ikintu cyitwa umutego uba ugomba kuba uri nawe. Oya, Imana izabikora. Reka nkubwire rero, njyewe burya yaje. Mwana. Ndatekereza kuba najya muri Iran, kuba najya We n'ibisabo byigamba ngo bibye phone. Ugira ikibazo hariya, ahubwo icyo ikirego gikurikirane ure ukuntu bimeze. Afande, mbibonye hafi hari. Ibisambo? Ako ni akazi kacu. Tugiye kuri ibyo bisambo. Ese afande, hariya hepfo, afande. Aha turashize noneho. Mavyasi. Afande, washyize imiyaga, afande, washyize imiyaga. Washyiramo agafanta, washyiramo agakoko, shyiramo agafanta. Bacakaze neza, bacakaze neza. Abantu rwose ntabwo tujya twiba. Fanta ntabwo twiba rwose ko. Ntabwo tujya twiba. Telefone niyanyu. Niyaca fanta. Niyanyu. Niyaca fanta. Iyacu. Wa muntu telefone yaba yari afite, waba uzi ukuntu yari Niyaca imeze. fanta rwose, niyaca. Iyacu. Fata telefone, meze telefone. Telefone. Pa abaginga, abaginga. Mujye imbere tugende. Wiruka. Ntabwo twiba fanta. Ntabwo. Hasi, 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 hasi. Yesu we! Afande, shoot! Ukubise ngo umurebesha. Nari naragafana. Kwese wakoze n'iki iki? Nari naragafana. Cyane ibintu, ibyo bintu byawe. Ha ha. Wa muginga, haguruka, stand up. Musaza yanyemera nk'iki. Stand up. Muginga. Ari. Stand up. Hasi. Pfukama, manuka, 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 manuka. Manuka, amaboko hejuru. Ugize ngo Ibisambo. Kirasa nka kigenzi cyacu. Mama, get up! Mama! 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 Ndakurasa, ndakurasa. Ndakurasa.